Isengesho risaba ubuhanga. Mana y'abasokuruza kandi Nyagasani Nyirimbabazi, wowe waremye ibintu byose kubw'ijambo ryawe, ukarema umuntu ukoresheje ubuhanga bwawe, kugira ngo ategeke ibiremwa wihangiye, agenge isi mu busabaniramana no mu butabera, kandi ngo ace imanza abigiranye umutima utunganye, nka kugira uruhare ku buhanga musangiye intebe, kandi ntunce mu bana bawe. Ndi umugaragu wawe n'umuhungu w'umuja wawe, umunyantege nke, nkagira n'ubuzima butaramba, simbashe kumva neza ubutabera n'amategeko. Koko rero, muri bene muntu intungane yaba nde? Udafite ubuhanga buguturukaho ntacyo aba ari cyo. Ni wowe wanyitoreye, ungira umwami w'umuryango wawe, umucamanza w'abahungu n'abakobwa bawe. Wantegetse kubaka ingoro ku musozi wawe mutagatifu, n'urutambiro mu mujyi washinzemo ihema ryawe, ugira ngo bijye bitwibutsa rya hema ritagatifu witeguriye kuva kera na kare. Ubuhanga murabana bukamenya ibyo ukora, mwari kumwe igihe waremaga isi, buzi ikigushimisha n'igitunganiye amategeko yawe. Butegeke buve mu ijuru ritagatifu, aho utetse ku ntebe y'ikuzo ryawe, ubwohereze kugira ngo buntere inkunga, maze menye ikigushimisha, kuko bwo buzi kandi bugasobanukirwa na byose. Buzanyoborana ubwitonzi mu myifatire yanjye, kandi ikuzo ryabwo rinshyigikire. Bityo ibikorwa byanjye bizashimwa, umuryango wawe ngucire imanza zitabera, kandi uzabe nkwiriye gutegeka ku ntebe ya data. Ninde muntu washobora kumenya imigambi y'Imana? Ninde washobora gusobanukirwa n'icyo Nyagasani ashaka? Ibitekerezo byacu abantu ntibifashe, bihora bihindagurika, ntibigira ishingiro. Umubiri ushanguka uremerera roho, iryo hema ry'ibumba rikabangamira umutima uhorana inkeke. Turushywa no kumenya ibiri ku isi, ndetse n'ibyo dushoboye tubigeraho bituruhije, ariko se ninde wigeze atahura ibiri mu ijuru? Ninde kandi wajyaga kumenya ubushake bwawe, iyo wowe ubwawe udatanga ubuhanga, naho uri mu ijuru ngo wohereze umwuka wawe mutagatifu? Nguko uko ibitekerezo by'abatuye isi byaguruwe, abantu batozwa kumenya ibigushimisha, ubuhanga bubakiza gutyo.